kwishijisha simbyo nyine turuko turuko turavuga ariko wowe ntabyo zikandi ro hari n'umuntu gupostinga akaba ari wowe wibona wenyine abandi bose yaba hiding yaba ni mutaru wizi ndabimenye aga postinga ku buryo ari wowe wireba aho kare eh eh ari kuzi ibintu biri hano hanzowe eh aka gupostinga just kugira ngo ubibone aka igasinge mukoze umuhungu nawe yahi hari hanze arakuzuminga era kubona akavuga tireka ahubwo sinono ni bintu zimute nizere ko muri amahoro natwe tumeze neza ndabashimira mbere ya byose ko mukomeje kudushyigikira umva nukuri Imana ibaho umugisha abarimo kureba ibiganiro byacu abarimo gusharinga ibi story nyine zacu abakoze subscribe mugakora na like ndabashimiye mwese Imana ibaho umugisha dukomeje rero kubana namwe umunsi kuwundi ntago dushaka kubicisha irungu namwe nta kindi mwaduhemba uretse gushyira utwo tuboro just simple ukora mugakora kuri ako kaboro mugakora na subscribe mugakubita naka zogera yeah guys rero uyu munsi twifuje kugira ikindi kiganiro tuganira n'umushuti wanjye duhora dukorana ibiganiro ubu yamaze kuba family member by the way yamaze kuba umunyamuryango murabyumva yamaze kuba umunyamuryango ntakiri n'umutumirwa n'umunyamuryango tugiye kuganira ku kiganiro cya Valentine hari utubazo tumwe na tumwe tugenda twibaza kuri uyu munsi nicyo cyaduhurije ahangaha na mushuti wanjye na mugenzi wanjye n'umunyamuryango wacu kugira ngo tugire icyo tuganira namwe mwumvireho cyangwa se nimba hari ibyo munsi birenze ku byo turi buvuge muzatwandikire muri comment kariyo urakoze turakwakiriye nanone uhawe ikaze wisanzure wabaye umunyamuryango nahoze mbibwira abantu bacu umva wiyumva amahoro murakoze cyane yes uyu munsi wiri ute umeze ute uri yumva gute shano kuri ndashima meze neza meze neza uretse ko hanze hatatworoheye ariko ya tumaze kubimenye niye tumenyere ariko muri market turaho turashima niwe neza kabisa nda amahoro ama bo turishimye kandi murakoze natwe turishimye gukomeza kuza kubana natwe kuri izi kamera za Rachel TV show abakunzi bacu tukomeza kubaha ibintu byiza bifuza ubwo rero uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kintu cya Valentine abantu bose ubu bari muri mood imeze gutya Valentine barashyushye ubwo rero niyo mpamvu natekereje ko twagira utuntu na tumwe twaganira kuko hari abantu bajya bakora mistakes ku munsi wa Valentine kandi bitari ngombwa cyangwa se wenda buri muntu agira imyumvire ye kuko hari abantu bayizihiza hari n'abatayizihiza hari ababazi ko biri ariko nyine ntabwo bibatwarira umwanya just cyangwa se niyo yaba asiyo kare bubona impano iyo ari yo yose yabona ipfa kubivuye ku mukunzi we akumva aranyuzwe hari n'abandi baha impano yari azi ko aribona ikintu kinini se kirenze icyo bamuhaye ugasanga bibyaye ikibazo ese wowe nkawe ubyumva ute Valentine niyo umuntu yawe kuri uriya munsi nibwo umuntu agomba gukora ikintu kiri special mu rukundo cyangwa umuntu nyine ukunda umuntu we niyaba atari umugabo wawe cyangwa ari umugore wawe akaba ari umwana wawe mushiki wawe mama wa papa wawe musaza wawe n'inshuti muri rusange turi abagore nk'uko turi inshuti nkaba nakugenera impano ntabwo ari ukuvuga ko tugomba kubikora ku munsi wa Valentine gusa nonge nuko mbyumva urabyumva ute mbo
ndumva nanje mu bisanzwe tuzi twese yuko Valentine's Day ari umunsi ngo wagenewe abakundanye abakunzi rero umukunzi ntabwo ari umugabo wawe gusa ntabwo ari umufiase wawe ntabwo ari uwo muri mu rukundo gusa ariko numva yuko urukundo nyene ni ikintu kiraba abantu bose urumva ngo mukundane nkuko nanje nabakunze sibyo rero numva yuko kuba ari umunsi ngo wagenewe abantu bumva ko bafitaniye urukundo numva ko nakwiye just kwiyumva ko naguha impano kuri urya munsi gusa urya munsi ngo uno munsi ni umunsi w'abakundanye ibintu birashushe akaba aribwo nibuka recu urabona urumva iyindi minsi yose nta gahunda tuba dufitanye nta rukundo ruba ruhari ariko ngo ujya munsi ngo ndashushe ngo nguriye ngo impano reco ntibyari bigakwiye kumera uko urwo rero si urukundo si urukundo wanagomba kuko urukundo ngo tuzobamenyera ku byo bama ku mbuto bera ngo tobera rero kandi izo mbuto tugomba kuzera buri munsi rero nkumva yuko singuye kwiyumvira kuri reco kubera ujya munsi ngo wabakundanye nkwiye nimba reco mufite urukundo mufite umutima wahinda mwiyumvira kuri ujya munsi gusa uye kumwiyumvira n'ikindi gihe akarorero tuwamwiyumvira gute reco wamwereka gute yuko umwiyumvira umufite ku mutima nta kindi ni hano muri aho mumeze neza mwabyutse imore abana bari aho umuryango mumeze neza ego ubwo urabizi yuko nk'abantu dutuye muri ibi bihugu biragoye kwama wumva ko waca kwa runaka kwa runaka ntibikunda byinshi tubikora ku matelefoni muraho mwumva ko basi muraho none ibaze nk'umuntu aragiye arasinziriye kuri wa munsi ngo araje ngo muri mu rugo ngwe ati twifuje kuza kubasura ati ni karibu turare twaguze izo ndabyo hezira kazimwe z'amajana angahe ubwo sinzi ko reco wanagomba wasanga hariho n'akana keneye mu rugo abana ibi napfuma fata basi utwo duhera naguze mu iyo mpano ko reco muherukana kera nkagafunga nkakazana ati ntabwo tuzi uko mumerewe ubwo tukaramukanya tukagenda atari ukuvuga ngo nujya munsi gusa ngo nze nashushe ngo n'indabyo byakome ubu rero amabutike adandatse indabyo aho hantu ari ku isoko bongetse n'abakozi uku kwezi ni ukwabo ukwezi kw'akazi rero ndumva yuko ntibyari bikwiye kuri jewe uko numva byari bigakwiye kumera nuko umuntu mubana ku mutima igihe cyose umutekereza umutekerezaho muraho mumeze neza nkaba numva narazwe ishinga no kumenya uko mumerewe abantu uko bamerewe nibwo nzanazana na ya ndabyo kuri wa munsi bikaba ibintu bisanzwe kubera ngo ari wa munsi w'abakundanye gusa atari nk'umugenzo urabona nk'akarorero hari ukuntu nubwo atari ikiyago atariho kiraba ariko reka tuvuge nk'akarorero urabona iyo tu celebrating a Christmas hari abantu ndetse bazi ego ibyo ari byo ariko bitabarazi ishinga cyane ariko baramanika y'amatara bya biti mu nzu urumva kugira ngo bakurikize umuco w'abandi barimo none urabona ko ari bigenda ntabwo bigenda menya igiti umusizeho icyo giti mbiki giti ngisize mu nzu yanjye ngisizeho amatara ndagitatse nsizeho twa dushusho tw'abamarayika isobanura iki rero ni varanti nayo nyine ukamenya uti mbega uyu munsi urabana n'iki uyu munsi uraba abantu bakundana ariko mbega nubwo ngiye gukora iki kintu kugira ngo nze kwereka reco kweri ko kivuye ku mutima ni umunsi w'abakunzi nakwibutse nagutekereje ariko ngaho inyuma ibikorwa byaho bimeze bite ntibi make sense kabisa kugenda ugasinzira ngo uje watogose kuri wa munsi ibyo ngibyo ni ukuri ntabwo ari byiza ntacyo biba bivuze abakunzi ni abantu babana hafi ni abantu bitanaho igihe cyose ni abantu biyumviranaho igihe cyose akavuga uti ndumva reco namuherutse mumerewe mute mwicara amenya n'amakuru yanyu ibaze none nk'uwo munsi ndaje n'indabyo natagase ubwo aje nk'umwana mu bitaro muragwaye cyangwa uragwaje urumva ibi bintu bicamo
ibyo rindi byari bigakwiye gukogwa ku munsi umwe oya ntagaribye uko unimba ari umunsi wabakundanye na urumva urukundo no urukundo ni ikintu gikwiye kuba ikintu kinini kandi gihoraho kandi gihoraho iriyo kije kuri uwo munsi gusa ntabwo kiba gifite uburemere hanyuma nanjye nuko mbyumva ariko nyina hahanze imyumvire y'abantu iratandukanye hari igihe umuntu ashobora kuvaho nyine indi minsi yose agaceceka mbese nyine ntabuhe time cyane bihagije ariko wa munsi wagera ukabona yakwibutse yaraguhamagaye ngariko ngo wabimenye ko ari umunsi w'abakundanye cyangwa umugabo ukabona nyine kuri wa munsi umuntu uyumvishe kubera ko ari umunsi w'abakundanye nibwo yibutse kugurira umugore we gift utwo turabyo akibuka kutumuhereza icyo gihe n'umugore nawe akaba aribwo yibuka kugurira umugabo we gift ntago ari byiza ndumva uri umugabo ushaka guhereza umukunzi wawe gift ntago uyu muhereza kuri uwo munsi ngo nuko ari umunsi w'abakunda it means umukunzi uwo munsi ariko urukundo ruhoraho nyine rurabagarirwa rukabagarirwa n'ibyo bikorwa ugenda ukora buri munsi niyo waba utamuhaye izo gift ngo buri munsi umuhe gift kuko nta wabivamo byo gutanga gift buri munsi nta byashoboke urumva umukunzi waho nawe waba ugiye kumugura ariko niyo telefone hello sheri wiri gute amakuru urugero mutirirwanye mwese muri ku kazi nimba udashoboye kubona n'umwanya umuhamaga akamesaje gake gatoya gusa ariko nyine ku rukundo kaba gahagije n'umugore nawe ni kugomba kubikora si umugabo gusa ntabwo umugabo ari ugomba kuguha gift ngo yagusohokanye ngo yaguhamagaye yakubajije wariye wanyweye no areke kuvunika mu rukundo wenyine kuko iyo hari urukundo mwese mubyungukiramo umutima wawe uranezerwa n'umutima wawe ukanezerwa so bisaba abantu babiri rero kugira ngo barushyigikire rugire imbaraga muri bo hanyuma ntabwo ushobora guhereza undi muntu urukundo wo hanze kandi uwo munzu ntawe waruhaye urumva nta kuntu wavuga ngo njye ngo nkundana na runaka ngo uyu munsi ndajya kumusura kandi n'uwo muri kumwe ukuri hafi wo mubana mu buzima bwa buri munsi atabibonye cyangwa se utabimweretse cyangwa se utamukunze nibyo nabyo ni ukubeshya reka ibyo ni ukubeshya tujye tuba mu buzima nyine butari ubwo gufekinga ureke gushuka umuntu ngo uramukunda naho umuhamagaye cyangwa se umukunda ugiye kumureba kubera ko hari icyo ushaka kuri uwo muntu ntabwo ari byiza kubana mu buzima bwiza uri mu mucyo nibyo byiza mbona ari byo byiza ku ruhare rwanjye kandi n'abagore nimba utabonye gift kuri Valentine tuza reka gutera intambara mu rugo ngo haba amahoro make ngo abagore bagenzi banjye babonye impano ngo babahaye wabonye post z'abantu wiriwe ukurikirana amastati ama Facebook yahiye wagera mu rugo rero ntacyo baguhaye agashi ati ni gute njye sindi umugore uriya si umugabo wahaye no ati njye ni wambonye ati njye ni ukuvuga ko ufite abandi wabihaye cyane bataba batanamuhaye noneho akabona umugabo ya mugenzi we tuvuge azi ya postinze madamu agacanja kuri ati je ko batanze ugasanga ahantu harahiye hararangiye ati ibonye kuri posti ibintu biriho ubungubu birashyushye ndakubwira ni ingorane birashyushye ubu kuri Valentine hari abantu bazatandukana hari abantu bazarara barwana umva ibi bihe iyo umuntu atabijyanye mu bwenge ngo yitonde ashyire ubwenge ku giti bigukoresha amakosa kubera nyine sosiyete ubayemo niko imeze urabona abandi bahinze gutya so irifo nawe kuhinda kugira ngo mufitinge mu kintu kimwe ariko uko guhinda rero ngo usaba guhinda ugomba guhinda ugashyiramo n'ubwenge kuko ingo z'abantu ziratandukanye abantu bubatse bitandukanye umuntu niwe uzi ukuntu abana n'umugabo we cyangwa n'umugore we hari ushobora kukwima afite hari n'ukwima adafite ubushobozi nabwo buratandukanye so
ikintu nabwira abagenzi banje abagore bagenzi banje abakobwa nimba umukunzi wawe nta kintu yaguhaye ntubigire bifu ntimwangane muganirize icyambere ubuze ekonomi yuko ihagaze urumva nyine nawe ukareka kugaragaza ko umutima wawe uri ku bintu waruhanze amaso ku bintu azaguha uwo munsi utitaye ku rukundo mufitanye icyo gihe urukundo ntabwo uruhaye agaciro agaciro n'umutima wawe wose waba wishyize kuki kuri gift uzahaha it's no good niko ntekereza ngewe n'akandi kantu nshaka kubwira abakobwa ubu ngubu muri iki gihe my dear hari umukobwa abafite abasore benshi bameze batya bas noneho bamwe yarabashyize hehe kereke pare ntibaza akabadepoza yabona kubadepoza yabona ibi bihe bigiye kwegereza yabahakaniye ntiyababwiye ati oya cyangwa nyine agakomeza bacengacenga ariko yabona iki gihe kigiye kujya babandi bose agatangira kubandikira umva abigiza hafi kugira ngo ahubwo ati nzabona impano ivuye kuri runaka n'indi ivuye kuri bose nta yindi mpamvu itumye yongera kubitaho kubavugisha kubera iki gift my dear ntuzakore mistake yo kuvuga ngo reka nkundane n'umuntu kubera ngo ampa gift cyangwa ngo azaguhe no gendana n'icyo umutima wawe ukunda ushaka kuko ushobora kugendera muri gift ugasanga utakaje n'ubuzima babandi bose wabeshye ugasanga bamenye ko bose wababeshye noneho ugasanga nyine bikubereyemo ikibazo bikuviriyemo ingaruka mbi zitari nziza icyo ni cyo nabwiraga umuntu nimba wumva umuntu utamukunda ariko kurya n'amafaranga ye cyangwa ngo urye gift ze urimo kumubeshya tugerageze kuba abantu b'ukuri bundi mu buzima busanzwe kugira ngo ube umutima wawe nta kintu ushinje ntidutwagwe n'ibintu ngo dushukwe n'ibintu kubera Kigali abandi barimo ngo natwe duce twinjira mu bisanzwe reco ari akantu numvise ngo ukuba uri we wenyine ntibigutume usubira kuri zanshuti bitaciyemo zitari ngombwa kuko mu buzima of course aho duca hose hari ibintu duhura nabyo eza bikakwigisha bikagira aho bigukuye naho bikujanye ndetse ubuzima tubamo buri gihe twama twiga ubuzima ni ishure ntiduheza kwiga noneho uyu muntu sinzi icyo yashatse kuvuga ariko menga hari aho nanje kakoze ati nibisabe yuko usubira ngarutse kuri cya kindi bavuga uti abakobwa ugasanga yaratondetse yarashize ku ruhande ariko kubera iki kintu agasubira kuza gutora kandi urumva kandi bitari ntibyari na ngombwa kandi mu bisanzwe ntibyari bikenewe yuko urinda gutondeka kugira ngo abantu bakubone ko nawe uri mu rukundo bakubone yuko warose abakwitaho uronka ibyo upostinga ati nanjye uno munsi bahingutse rero aravuga ngo ntibizatume uza kugaruriza inshuti bitaciyemo aho inyuma kubera kuri we wenyine noneho aravuga akajambo kavuga ngo ntabwo ni kuba izo nshuti zidahari ntabwo byatuma uza kugira gute kukwiha isumu kwiyahura ntabwo byatuma uza kurya isumu ngo ni uko uri ugomba kuba utashobora kuba wenyine mu yandi magambo buriya abantu inshuti bitakunze ko tubandanyana uru rugendo rw'ubuzima ni nk'aho mu bisanzwe utazi izindi nkurikizi runaka mu gihe wobagarura mu buzima hari inshuti tugarukana mu buzima tukagira amahirwe bakaba inshuti nyine nziza akavuga ati ndaregrese ku ikosa nari naramukoreye ubu ndagomba kuba umwana mwiza tubane n'amahoro n'izindi zigaruka zivuga ati noronka gashansi nkasubirayo nkinjira neza nahafata bye tukabinjuni ati namwereka jewe namwemeza yuko ako yankoreye nanje kashitsemo rero ugasanga aba bakobwa ahangaha uku gusubira inyuma uza uwo wabwiye nabi ati ntuho dusubira ku telefone urabizi abakobwa rimwe na rimwe yo kabisa bakariha rero kakagenda kakajya ahantu rero uramugarukanye mu buzima uyu wa mukobwa uyu muntu ugaruye mu buzima waramubwiye nabi waragize gute ariko ukaza ntuzi
ashobora kuza akaga afite imigambi mibi kubita ibyago kubita kigira akagubira ati none subundi waruzi wari warishize wari warishizeho hanyuma separanti arakuma ikindi wari witeze nigi ugasanga uri mu bintu gusa byo kuregreta none nkana ko ziki uyu nari naramwanyiye nambwe ko bidakunda wayi namugaruye mu buzima bwanje kandi ndakubwire nuko uri ibintu tuko turaganira turimo gukozaho dukora ku kantu ku kandi hari abantu babibaye mwaho oya hari abantu barimo kubicira mu rwego hari abadamu bonyene bari bonyene abo twita abasingo mothers bagiye baca muri ibi bintu byo kuvuga ngo ndi jeje nyene none vraiment abandika runaka ikakaje kuri statistics abandi akareba akumva intunira mwishe no ibyo ntibigutwa nibigutume stress uja gukora ibyo utagakoze mu yandi magambo wikuri icubahiro cawe ngo nukurondera ngo abantu ngo bagupostinga ngo bakumanika ubuse posti mara amasaha 28 ikabiragiye bimaze iki hari n'umuntu arago gupostinga atagukunda byose binyine sibyo nyine turuko turavuga ariko wowe ntabyizi kandi rero hari n'umuntu ugupostinga akaba ari wowe wibona wenyine abandi bose yaba hiding yaba ni mutari ubizi ndabimenye agapostinga ku buryo ari wowe wireba ako kandi ari muzi ibintu biri hano hanzo we eh akagupostinga just kugira ngo ubibone akaba ari wowe wibona abari mubanije oya baturindire rico mubanijana afite muri telefone akaba ari bose akaba hiding bose akaba ukibona cyakoze ufite n'aba family members afite nomero akaba bakakubona akaba ari kubona imiryango yawe cyangwa imiryango yose ariko abashuti ibiki abantu nkabo ntibakubona hanyuma ugashyuha ugacungwa no muri iki kintu cyo kwifuza muri njya akunda ngo yamanitse ku isi wose be careful no kwitonda no kwitonda kabisa no kwitonda hanze kandi ibyo byose reka nta nubwo bigaragaza urukundo twanabisubira gupostinga umuntu ntabwo bigaragaza urukundo umuntu ashobora no kugupostinga just for fun no gupostinga kubera ko nyine abona agafoto ari keza cyane nawe ubwiwe akaba yabutse nawe n'ibyo yakoze na tikuye iyi foto ubona ko nashyizeho utundi umuntu gupostinga byabaye ubuzima bw'abantu bwa buri munsi urumva rero ibyo ntibigushiture ngo bitume wakora ibintu utagakoze ngo bampostinze ngo bampaye gift cyangwa ngo ntibampostinze ugasangura nabituye n'umuntu cyangwa ugasanga ngo ese ko mama Eugenie ko atambwiye ati happy valentine's day n'ibiki ukabyigaho ukabisubiramo mwenza ko siho ndi n'ubwo burimwo ndi mu bindi ariko bikatwinjirira icyo kintu kikatwinjirira kikaducanganya kikavanga ibyo twari dusangiye byose nimba ari n'ukuvuga uti famiye umuntu akabyibazaho tibishoboka gute ko atanyandikira atagira gute ibi n'ibiki ibyo bintu byose ntibyari bigakwiye kuba byatustresa kubo bishobokeye ntibabikore kandi babikore neza no kuneza kandi vraiment upostinga umuntu umwipfuriza umuntu umutemberera umuntu umugurire gift umuntu bivuye ku mutima atari ukuyikurayo cyangwa se atari ukuvuga ngo kubera ari uyu munsi reka mbikore oya si uko bikwiye gukorwa vraiment nanjye njye niko mbyumva niyo myumvire nabwo bazatubwira uko babyumva muri comment nimba ari undi muntu ufite uko abyumva kurusha twe kuko tubyumva nawe nta kibazo yazatwandikira muri comment akatubwira ati njye mbyumva gutya kuko imyumvire y'abantu iratandukanye gusa ndumva menga twari kuri point ivuga ngo se valentine ntiduteranye yes ntitume wangana na mugenzi wawe cyangwa ngo itume ukora ibyo utagakoze ufata amadeni wiremeke ati igihumbi hari cy'atanu iki ujye kugura ngo urundi ngo rugize gute ibyo byose ntibitume twinjira gukora ibintu tutagakoze ngo ni kubera ngo se valentine mbo hari abo vraiment iri
iri nkenegwa cyane kuri bo nabo nitwabarenganya n'uburenganzira bwabo ariko gusa twe turavuga nko gukosorana twaje ngaha nko kwibutsanya gukosorana twibutsanye n'ukuntu twabikora kubafite uburyo n'abatabufite ukuntu twabyitwaramo kuko iki kintu ngaha hanze harabo kibera umuzigo kigora ikabera ikibazo kabisa ugasanga umugore n'umugabo ntibakivuga umwe ugasanga umuhungu n'umukobwa bakundana ba buri muntu yabotse mugenzi we ahubwo iyi tariki ndabona umenya ntiyoroshye imaze ikintu kiza ari umusingo w'abakunda ahubwo ukaba utandukana yego uzabirabe nubwo twanaje kuri internet igihe kimwe tugasechinga baragwereka bati uyu mwaka ku munsi runaka twakiriye indego n'ibirago by'abantu bitandukanye umugabo akareka umugore we mu rugo ibi bintu birahari akareka umugore we mu rugo nta gift amuhaye nta kantu na kamwe amukoreye ariko akagenda akajya gusohokana undi mukobwa cyangwa undi mugore akamusohokana akamuhereza gift akamuganiriza bakarya bakanywa bagahaga ariko agataha mu rugo rwe habe ni nakarabyo kijana atakamujyaniye kandi ibi bintu sinzi ukuntu abantu babyitwara ibyo bintu birahari cyane biriho ibi bibazo biriho cyane abantu barabicamo abantu barabironkeramo bikomeretsa imitima y'abantu cyane cyane dusubiye kububatse tutabyirengagije nabyo birahari umugabo ibi bintu abagore ntabwo bakunda kubikora cyane uko ntekereza nta mugore wasiga umugabo mu rugo ngagenda ajye gusohokana n'undi mugabo uko niyumva mu ngiye ntekereza niyo baba bikora ni umuntu nyine uba utari seriye cyangwa adafite urugo just ari abantu ari abakunzi naho umugabo ufite urugo umugore n'abana ibaze ukifata iwawe bagasigara wenda barimo kurya n'ibintu bidafite ikizi agaciro cyangwa ibintu bitari byiza ariko ukagenda ukamena amafaranga mu kabari mu maclub uri kumwe n'abandi bakobwa umuntu mutari kumwe ukavuga ati sheri ihangane simpari ego kandi biriho reco biriho akarungika amafaranga ati bebi ntabwo turi kumwe turabizi kuri ku mutima wanjye ndahagenda winezeza unywa akantu wigurire guys ugasanga wa mugabo ariko urumva ukuntu uri gusuzuguza umugore wawe niyo yaba atamuzi ataranamubona apfa kuba bizi gusa kufite umugore n'abana uba bamaze kubyica ntugire burya ngo nawe bagukunda abavuga ati njyewe ahabinkoreye noneho uwo babyara njyewe ahabikoreye uwo babyaranye njyewe ndiki kandi n'abakobwa iki kintu bagomba kukimenya ego uri mwiza ubu umeze neza arimo arakureba neza ariko ntujye wirengagiza ko ibyo bihurimo hari n'undi wabibayemo nawe kugira ngo ugere kuri iyo tave bashakane babane babyarane ibyo urimo muri uwo mwanya nibyo bahereye so wowe wiyizeye gute ko wowe bitakubaho ku buryo ufata umwanzuro wo kuriza umugore mugenzi wawe uri umukobwa ukicaye ukavuga ati mu myaka ingahe nanjye nzubaka ese wowe wubatse bakabigukorera wakwiyumva gute watekereza gute ubundi icyo wumva batagukorera ntukagikorere mugenzi wawe gerageza gukora ibintu byiza kugira ngo nawe uzakorerwe byiza kuko my friend ikintu ukoze cyose uko bigenda kose kirakugarukira iyo ari cyiza kirakugarukira n'iyo ari kibi kirakugarukira kitakugarukiye ujye umenye yuko uzabyara cyangwa se wabyaye bishobora kuba ku mwana wawe bikakubabaza so irifu ko dukomeza kwirinda kugenda dukomeretsa imitima y'abantu umuntu akicara akarira arimo kurizwa nawe uri mu isi hari ibintu ahangaha hanze bisigaye bibabaje gaze ntabwo ari byiza tujye twifurizanya amahoro uko wumva umuntu yagufata nawe aba ari kumufata niba ubona ugiye gukora ikintu cyababaza mugenzi wawe igarure atararira kuko ariya marira ni mabi aragukurikirana
gukurikirana kandi nabagabo bajya babikora bamenye yuko nta mugisha uburi hawo pe uko umugore arira arimo kurira hejuru ya arimo kurira ngo nta kintu yampaye yagihaye abandi ugasanga aje yihagiye ahubwo agaza gatonganya ari ya marira nta gutera imbere nta mahoro ubona mu kazi mbese nta bintu byiza biba birimo ni ibintu bizaza uko byagenda kose bikuryohera muri icyo gihurimo umwanya ariko hari igihe nawe bikugaruka abona ati nakosa amakosa ukicuza kandi utakibihira so it's no good ntabwo ari byiza twiyumviraneho vraiment twiyumviraneho tugirirane impuhwe winde gukomeretsa umutima wa mugenzi wawe nawe imana ibikubona nawe ibyibyira bikurinda nta muntu wabigukorera waratinye kubikorera mugenzi wawe dufite imana yabikurinda ntabwo byakugeraho nawe warabyirinze yes uko niye niko ntekereza nawe ubwo nimba ufite icyo utekereza icyo wababwira babwire uri hano imbere urashyushe vraiment nanje nabonye n'umunsi utoroshe abantu bamaze kwisetinga amadeti yarakwanze ubu ngubu nyine buri muntu wese arimo arategura ati njye nzaba nasohoka runaka nzambara iki nzaba ndaha ugasanga rero uko kubitegura either uri kwarabitegura neza mu neza vraiment n'uyundi ugasanga barimo kubitegura mu buryo butaribwo rero twiyumviraneho je nico kintu numva nababwira bacuti banje twiyumviraneho twumve ngo icuta kwifuza ko bagukorera nawe ntugikorera uwundi hanyuma ikindi ntitwiteho amaposte y'abandi ngo kwa runaka nabonye biruku byagize uku ucuja ko ku muntu uti mbe wowe gute ubibona gute we sinzi erere none jewe umbona gute sindumu oya umenye ngo bajya babikoze mu buryo bwabo ko babyumva bashaka kubikora ujya mu papa yabikoreye umudamu we mu buryo agomba kubikoramo nawe ntiwamenye wabona nk'uyu mupapa wundi ibintu by'amavarante bitamurimo uno munsi se varante ni kuwa mbere reka basi madamu wanjye nzamusohokana kuwa gatanu ariwo utuma n'induru urabyonona ugataha washyushye utashye uvuga nabi ntabwo uzi gahunda ziri warabibonye warabonye kakantu umuhungu yaraje gupropoza umukobwa noneho azana urufunguzo rw'imodoka mu mukati umukobwa cyaraje ati jewe umukati yewe umukati niho hari ikintu cy'agaciro hari urufunguzo rw'imodoka rero tube twitondera ibintu twitonde wasanga nimba batabigukoreye uyu munsi bipfuza kuzabigukorera buri wikende cyangwa undi kindi gihe si abantu ntitwakira ibintu cyo kimwe cyangwa ashobora kuba numva iyo seva nkwiye kuyishura mu uwo munsi nyine n'ubundi ntabwo ati jesi nshaka kwereka umugabo wanjye yuko ibya seva rand ari byo bintu wayo ndamufise ku mutima buri gihe ndamwiyumvira buri gihe umugabo aca ahantu hari akarabye akaba ati umugore wanjye akunda akarabye akagatora akakuzanira ibintu nk'ibi ntiwamenya itonde rero itonde ntucufata ufatira ibintu hejuru usange wononye n'ibiri ko birara kuko n'ibyo tuvuze nabyo bihora biba yesi nabyo birara ati njye abandi babamanitse njye kubereka utamanitse kandi afise gahunda usanga afise purani bi ugasanga nawe purani bi urayishe twige rero ko kwitondesha ibintu yari sirikiri rero rero ndakumviriza aka kantu maze kubona kandi atari rimwe atari kabiri atari na gatatu ugasanga umukobwa dusubiye kuri cya kindi twavuga ati abakobwa twiyubahirize ntutakaranga ngo ni sevarandi ugasanga umukobwa iki kintu narakibonye umukobwa ari aho ngaho w'indero atuje pe wakaranga nyine yihanganye ariko sevarandi igasiga imukoze umuhungu nawe ryahi hariya hanze arakuzuminga yarakubonye akavuga ati reka ahubwo si nonona ibintu nzamwika akamesaje muri sevarandi ahubwo sevarandi nzabifashamo ati gute ni sawa ubona none jewe ndi jenyine nawe ndabona uku none gute ubona twakwicara nk'ahantu kuri sevarandi tukaryoherwa mo gatoya
tukasangira kanu akantu nashaka kukuganiriza nawe wa mukobwa ukavuga uti none si se barante wa mugani nubundi naringiye kuba nyenyene eh uwagenda tukiganirira umukobwa ati sawa wana gomba mukagera mukicara hana tari no muhiri wawe tari no muhiri wiwe ukicara hano mugafata ko kanu ubwo wa muhungu ni wamenya wafite zindi gahunda si se faranti se nagomba kuhakikisha ngira ko ari mu rukundo akagenda wa muhungu arifatiye akantu ahinwereye nawe ni wamenya ati ni wa gatoya ni se faranti ariko prema cheri kandi wanangumwa imagine ni wahorunwa injo ni ari kukavuga kuti wa muganire ari umunsu umwe cyangwa se nina namwere kukwara abakobwa baba barawanza ariko bibaza ko nke kumwanya wagiye utamenya akavuga ati wabona nke kise faranti na mbiriye mu kintu agafata kagira gute agakubita ku muntu nawe ni wamenyere ukwe arimwe kabiri ukaba wanditse umunani ukaba buri ivanze ubuva ngaho aka taxi cyangwa se mwana giye ni modoka na mahoro ni transit mu rugo kwa wa muhungu kandi utabipanze utazi nibiri kuba iyo sevaranti igasigi kukubisinda yewazwe ndutita buye uyo muhungu maybe nta gahunda yarana fite ya sevaranti n'u ravyumva kuko sevaranti harababona n'uwo munsi n'uwo munsi twavuka ubwo gasanga iki kintu cyo kutitonda cyo kuvutavuga kuti none se uyu muhungu iki gihe cyose ambonye uno munsi nubanze ngutekereze ukaje we gushira umutima ngo kuri Severanti iyumvire kwanza Severanti ni iki si tariki dufe buri mwaka ugashira kwanza umutima hazi ugatuza ukiyumvira ukareba biri nibiki ukanamaza no muhungu uti none ni iyihe gahunda ufite ya ni uri ushaka kugira ngo nitwamara kwicara aho ngaho uvuga ati twicare tuganireho gato igikurikirana igiki ukabandanya na gahunda zawe riri ibi bintu biraba yaba ku bakobwa yaba kuri abo ba mama baba ari bo bana ugasanga umuntu arakoreye mwamakosa atigeze ategura ni iyo byayerera umwana nko muri ubwo buryo uribaze yo kuri umwana uzomuha ubufasha bukwiye nawe ubwawe ntabwo uba wishimye uvuga uti uyu mwana urumva Severanti ni tariki tuvuga ngo ni yabakundanye ariko kuri wowe ubwo ikuzaniye iki ibibazo ukurira kwa buri munsi urumva none hatari hakwiye abantu gushira umutima hamwe bagatuza bakiyumvira ibyo barimo imbere yo kwirukanka gufatira hejuru ngo itariki ya Severanti je numva ruko ndabyumva ni ukuri twitondere itariki ntagira ibyo twonona bya hatari ngo nuko ari itariki ya Severanti niko bimeze cyangwa kuko ibi bintu biriho kabisa biriho cyangwa akagenda agatwara iyo nda yaranze akavuga ati se ko n'ubundi nayitwaye mu muntu ntari niteguye cyangwa ntakunda why not ntayikura ubwo ugiye muri cyaca hakindi cyaha cyo kwica umuntu cyangwa se ugasanga uburiyemo n'ubuzima nabyo birimo ushobora no kuburiramo ubuzima urumva ibyo byose bigaterwa n'iki na wa munsi umwe gusa w'amasaha 28 cyane ukakuvutsa ubuzima bwawe bwose cyangwa n'indi migisha wari buzabone ugasanga utaye agaciro ntabwo ari byiza bikeneye ubwenge kugira ubwenge ugatekereza kabiri ku kintu ugiye gukora umuntu usohokanye nawe cyane uwo ngo mudasanzwe mubana mu buzima bwa buri munsi ukabanza ugakora iki ukabanza ukamwigaho ukamenya imigambi afite gahunda gufiteho ibyo byose byagenda bigufasha ubwo rero guys ni icyo kiganiro twari twabateguriye uyu munsi mwebwe muzatubwire namwe uko mubyumva twebwe niko tubyumva namwe ubwo mufite uko mubyumva no kwibutsanya nyine tugasharinga ibitekerezo twese hamwe natwe wasanga hari ikindi kintu munsi cyadufasha yego yes ubwo rero mukomeza mudukurikirana ama video yacu ya buri munsi mudushyigikire nukuri natwe ntabwo tuzabicisha irungu sibyo guys
ndabakunda cyane, nahagaruka, bye.